muri iki gitondo ibintu bikomeje kuba bibi cyane, umujyi wa Goma ukomeje gusatirwa bikomeye cyane, ni imirwano ikomeye cyane ikomeje kuba mu nkengero z'umujyi wa Goma hano muri Nyiragongo Kibumba. Ni mujyi ariko uwitwa Peter Cirumwami nawe ari mu mazabira nyuma yo guterera isari minisitiri wo mu Rwanda. Ni mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu, ni ku itariki ya 8 Ugushyingo 2024. Ni igitondo kidasanzwe, turahera i Goma tubabwira amakuru akomeye ari kuvugwa. Turajya mu ntera birometero 27 mu majyaruguru y'umujyi wa Goma, aha ni Kanyabugyo. Tubabwire operations zikomeje kwategurirwa ndetse no kwakorerwa. Turajya iwarikare mu ntera y'ibirometero byinshi tuvuye i Goma. Tubabwire uburyo cy'abazarendo baturutse Kisangani bamaze kwagezwa. Hagati aho rero biri kuvugwa ko Peter Cirumwami Nkuba yatangiye gukorwaho iperereza ku itegeko rikomeye ryatanzwe na Vitali Kamere nyuma y'uko agaragaye mu mashusho aterera isari ministri w'ububanyi n'amahanga, ndetse biravugwa ko we na meja w'umujyi wa Goma Colonel Kapenda Foste batangiye gukorwaho iperereza mu buryo budasanzwe, bitewe n'uko bavuzweho kuba barakoze amakosa akomeye. Bitewe rero n'ibi bakoze, ibiro bikaba byatunguye abatari bake. Nshuti bavandimwe, n'uko twinjiye mu makuru agezweho ku murongo wa telefoni. Turi kumwe n'imboni zacu Bwana Mbarucukorani ndetse na Bwana Mwana Dabo, bagiye kutubwira ibigezweho ku mirongo imbere y'urugamba ndetse n'ibiri kuviga i Goma no mu bindi bice bitandukanye. Mbere yuko twakira imboni zacu, ni munyemere tubanze tubagezeho raporo y'amakuru agezweho mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu. Amakuru aba yakusanyijwe aturutse mu inzego zitandukanye, yaba iza FARDC, yaba izo mu ntare za Sarambwe. Amakuru abarimo ubwino utasanga ahandi. Ni mu gitondo cyo kuri wa gatanu ku itariki ya 12 Ugushyingo 2024, ingabo za FARDC zakoze intambwe ikomeye idasanzwe yo kuba bavuga ko bari kurinda ibice bitandukanye, aho bohereje abarwanyi bashya bagera ku 2000 baturutse mu duce dutandukanye turimo Tanganyika na Kisangani. Aho rero baje muri ibi bice byaitwa Kanyabuki na Mpati na Mpeti muri Warikare kugira ngo babashe kuba bacunga umutekano. Iyi gahunda yo kohereza ingabo mu duce twa Kanyabuki ndetse na Mpeti ni igikorwa cyateguwe neza na General Major Pierre Kasengo, umuyobozi wa operasiyo muri Warikare, hagamijwe gukuraho ibibazo by'umutekano muke ndetse nuko M23 ikomeje kugenda yigarurira ibice bitandukanye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Abasirikare bashya bakaba rero bagabwemo amakampani atandukanye. Kampani imwe igizwe n'abasirikare bagera ku 140, aho rero bagiye bagaburwa mu bice bitandukanye kugira ngo bakore akazi. Kompanyi ya mbere yashyizwe ahitwa Kanyabuki, ayobowe na Major Claude Musamba, irimo abasirikare bagera ku 145 bafite ibikoresho bikomeye bya bakaba bahawe intego yo kuba bacunga ibi bice bya Kanyabuki ntibigwe mu maboko ya M23. Ni mugerero uyu Jean-Claude Cro Masamba uyoboye iyi kompanyi afite uburambe mu kuyobora ibitero byihariye byo bizwi nka Special Assault Tactics, ndetse yakoze akazi gakomeye mu gace ka Tanganyika mu kurwanya umutwe wa 23 mu kurwanya inyeshyamba za Mayimayi, bikaba ari byo byatumye azanwa mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru kugira ngo akore ibishoboka byose arebe ko yarokora Kanyabuki. Ni mugero bivugwa ko indi kompanyi iyobowe n'uwitwa Captain Moses Kambare, uyu Captain Moses Kambare afite izina ryiza mu kurwanya imitwe yagirwanya leta, akaba akomoka mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, ahafite rero ubura akaba afite uburambe mu bijyanye n'ubutasi. Ayoboye abasirikare bagera ku 138 bagize iyi kompanyi bahawe amabwiriza yo gucunga umutekano aba mu bice biri ahangaha, by'umwihariko bikavugwa ko agomba gufatanya n'abanyatura ndetse na APRC mu kugenzura ibice bya Kanyabuki ndetse n'umuhanda Goma Rucuru, ku buryo uyu muhanda intare za Sarambwe zitabasha kuwukoresha zinjira i Goma. Undi rero uyu ayoboye kompanyi yitwa Gishondori, akaba rero ari kompanyi iyobowe na Lieutenant Colonel Pascal Rukusa. Iri ni itsinda rifite abasirikare bagera ku 150 bashinzwe gutabara byihuse mu duce twugari
bugarijwe by'umwihariko mu muhanda Goma Rucuro, aho rero bashyizwe kugira ngo babashe kurinda kibumba ntize kuba yasatirwa yose. Ni mugero ry'uri rete na Colonel Pascal Rukasa yagiye ashimwa kubera ubunyamwuga bwe mu bikorwa byo kuba yaragiye acunga umutekano mu bice bitandukanye birimo Kisangana, akaba rero inzobere mu gukoresha uburyo bwo kurwanya imitwe yitwaje intwaro, akaba rero yazanwe kugira ngo abashe kuba yagira ibyo ahindura. Indi kompanyi yowe na Major Alexis Bisimwa, uyu rero Major Alexis Bisimwa ayoboye abasirikare bagera ku 130 bagize iyi kompanyi izwi mu buryo bwo gucunga umutekano mu masaha y'ijoro ibizwi nka night operations. Iyi kompanyi ikaba iri gukorera mu bice byahitwa Warikare, ahitwa Mpeti, akaba rero yazanwe kugira ngo abigisubize gikomeye cyo kuba yagabanya umuvuduko M23 ikomeje kugenderaho yigarurira bimwe mu bice bitandukanye. Indi kompanyi yahawe izina ryitwa Kiwinja yobowe na Majoro Kongoma Amani, iyi kompanyi ikaba igizwe n'abasirikare 150 ikaba yashyizwe mu gace kahitwa Kahila aha ni muri Masisi, aho rero bagiye gukora ibikorwa bikomeye byo kurwanya umutwe wa M23. Abayobozi FARDC rero bakaba bashyize imbaraga mu kurushaho mu kongera uburyo bwo gutanga amakuru afatika hagati y'aba basirikare n'abaturage mu buryo bwo kugenzura amakuru arebana n'imikorere y'inyeshyamba. Ni mugero bivugwa ko kuri ngo FARDC giye gukora operation Karundura kugira ngo ibashe kugabanya umuvuduko, bikaba bigaragaza uburyo ki FARDC tayari yamaze kurenga kuri gahunda yo guhagarika imirwano. Ibindi reka tubaze bwana Marushukura n'imboni yacu iri Goma, duhere kuri Peter Chirimwami Nkuba ubivugwa ko yatangiye gukorwa iperereza mu buryo budasanzwe. Bwana Marushukura, ni waramutse neza? Yego, bwana Marushukura, tudatinze reka duhere Goma. Biravugwa ko Chirimwami kuri ubu ngubu ashobora kuba yatangiye gukorwa iperereza mu buryo budasanzwe, bimeze gute? Ngira ngo bwana Rio na gwari Peter Chirimwami gusa wenyine, kuko ngira ngo wenda abantu bagerageje kureba n'ama video yagiye acicikana ubwo abaminisitiri wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo w'u Rwanda wa Angola bageraga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hano kuri na Clonishe ngo icyubahiro gikomeye cyane n'abayobozi batandukanye bayoboye cyane cyane bafite inshingano z'umutekano hano mu mujyi wa Goma. Yego, mu by'ukuri njye ubwanjye ahubwo natekerezaga ko atari nabo bakabaye kuba barakiriye wenda abayobozi, kuko numvaga ko bari munsi yabo, ariko noneho wumve ko ibahubwo nibyo byabaye ikibazo gikomeye cyane. Bavuga yuko abagango batari bakwiye guha ngo icyubahiro gikomeye abo bayobozi bose, by'umwihariko ngo minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda we ngo ntabwo ngo byagomba kubaho. Ibyo ni ibintu birimo biravugwa na bamwe mu bayobozi banakomeye cyane rwose mu nzego za leta ku rwego rw'igihugu, navuga nka Vitali Kamere ndetse n'abandi. Baravuga yuko ngo aba bantu ngo bagomba gukurikiranwa ku rwego rwo hejuru, yaba ari Peter Chirimwami, yaba ari Kamanda Kapenda Foste n'abandi bagiye bagaragaza ngo icyubahiro gikomeye cyane bakereka abayobozi bo mu Rwanda ngo ntabwo ari ibintu byari bikwiye. Ubwo ngira ngo warabibonye Peter Chirimwami yateyisari na Kamanda Kapenda Foste nawe ni uyoboye polisi muri Kivu y'Amajyaruguru nawe yateyisari, ariko ndakubwiza ukuri ngo barimo barabizura ku rwego rwo hejuru ku buryo bamwe banatangiye kuvuga ko ngaba ngaba bagomba kubiryozwa bakagira nyine byanga bikunanga ibihano bahabwa. Yego, ubwo rero twatangiye kumva ko ahubwo ngo banatangiye kureba uburyo ki banakwihisha. Sinzi nimba bari bwije mu gihugu rwagati, nimba bari buhunge igihugu, ntabwo ndabimenya, ariko ikiriho cyo nuko abangaba bombi n'abandi bagiye bagaragaza ngo icyubahiro ku bayobozi bo mu Rwanda ngo ni ikibazo gikomeye cyane. Nawe urabyumva yuko rero muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu by'ukuri ntago guhera mu buyobozi bwo hejuru ntago banishuza yuko ibibazo birangira, ngira ngo ni nayo mpamvu ubona ibi bintu by'imirwano ikomeye cyane biri gukomeza gufata intera, ndetse igisirikare cya FARDC kikaba kiri gushyiramo imbaraga z'umurengera.
Yego bivuze ko abayobozi batishimiye na gato biriya byagaragaje byo kubaho umuntu bitewe n'urwego ariko kuko nubundi yaba amategeko y'isi ndetse na Bibiliya arabitegeka ese ubundi mu byukuri kugeza ubu abaturage bo barabivugaho iki kuko ndabizuba muri groupe nyinshi zibamo abanyekongo bo commentaires zabo nizihe kuko ku mugoroba wanyerekaga ubutumwa bwa sirikizwaga bivugwa ko bizatangiye kuzamurwa na Vital Kamerhe urumva byo mu nteko ishinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ba navuga yuko yatuye umurakari guverinoma y'iki gihugu kubera nyine havesigaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amir Rio Estate twaje nk'igisubizo kureba wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguhe ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera si ibyo gusa kandi Amir Rio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera akarusha utasanga andi nuko muri Amir Rio Estate kubakiriya bacu bamikora ringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro akarusha Amir Rio Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi erega turi abanyamwuga Amir Rio Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788 84 56 43 cyangwa 0 7 54 76 566 hamwe na Amir Rio Estate turaheza iki cyubahiro ngo cyagisirikare giheruka guhabwa umuminisitiri wo mu Rwanda ndetse n'abaminisitiri bandi harimo n'uwangora rero muri sosiyete zero ngo mu magurupe nyine ajya atandukanye wabonaga yuko hari hakomeje kugenda hacicikana cyane cyane amagambo akomeye cyane unabona yuko bishobora kuba byanagiye binakurira kuri za rezo sosiyo zirimo za Twitter Space ngira ngo ubona yuko zikunze gukoreshwa cyane mu rurimi rw'Igifaransa ndetse n'Igiswahili nibagiwe n'Iringara hagaye habayeho nako ni ukuva ku ruriya munsi ranama yabereyeho hagiye habaho amanama ibiganiro bitandukanye kuri rezo sosiyo zitandukanye amagurupe ya WhatsApp nuko ubona nyine byazamuwe n'abaturage nabo bari kubivugaho cyane abasosiyo bazivugaho ku buryo harimo na bamwe numvaga bavuga ngo uriya muyobozi wo mu Rwanda ngo ni umusizire ngo abandi ngo batanze amasirikare ngo ari abasirikare ngo ni ibibazo bikomeye cyane ubwo nibyo byagera bizamura nono bigeze mu nama y'inteko ishinga amategeko byose ibindi ku buryo rero nakubwira ko aba bagabo ubwabo bari mu manza bira rwose gusa abaturage bo icyo bavugaga cyane wenda abaturage bano muri kivu y'amajyaruguru bo baravuga ngo ntabwo byagakwiye kuba hakomeza gufatwa ibyemezo bitarangiza intambara burundu ngo n'amadiskuru barambiwe ariko ibingibi bya by'amashari n'ibiki by'icyubahiro ntabwo byavugwagaho cyane urebye n'uko byazamuye umwuka mubi cyane no mu nteko ishinga amategeko yego reka rero twinjire mu nteko ishinga amategeko hari bimwe nanjye nagerageje gukusanya ku bizavugiyeho hanga mbere yuko tujya akanyabuki naho tukareba ibirebana n'imirwano tubanze turebe ibiri kuvugirwa mu banyapolitike hari rero ku munsi w'ejo kuwa kane ku itariki ya 7 Ugushyingo 2024 ubwo abadepite ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari bateranye bajya impaka ku mushinga werekeye no kongera ibihe bidasanzwe bya gisirikare mu ntara Kivu y'Amajyaruguru Ituri Vital Kamerhe uyobora inteko nshinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yavuze ko we na bagenzi be bababajwe n'icyubahiro Nduhungire yahawe ni Kamerhe wasabye minisitiri wungirije w'ubutabera Samuel Mbemba kugeza kuri minisitiri w'intebe Judith Suminwa uburakari bw'abagize inteko nshinga amategeko kubera ibyabaye yagize ati icyanyuma kireba ministri w'intebe n'uburakari bwacu kuri ministri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda
akigira goma sibibi ko dushyigikiye amahoro ariko kuba dushobora kumuha icyubahiro ibyubahiro byinshi bigakorwa na guverineri wa gisirikare ukuriye n'ukuriye polisi mu ntara mbona bikomeye cyane ndetse ntituzi ibyo turimo gukora. Kamere yavuze ko ministri w'intebe agomba kumenyesha ko ubutaha Nduhungirehe nasubira muri Kongo adakwiye gutererwa isari ya gisirikare ngo kuko na ba ministri b'abanyekongo iyo bageze mu Rwanda dahabwa icyo cyubahiro. Yunzemo ati umujyi wa Goma uyobowe n'Imana twakire ministri w'ubanyi n'amahanga w'u Rwanda hanyuma guverineri wa gisirikare akaba ari we ubishishikaza akabikora ari kumwe n'umuyobozi wa polisi mu ntara turabyanze umbo bibwire madamu ministri w'intebe abadepite bose b'igihugu byarababaje akaba rero ari ibyo yatangaje uyu mugabo rero kuri ubu ngubu akaba akomeje kugenda garuko mu binyamakuru bitandukanye bamwe bakavuga bati ibi ntacyo bitwaye abandi bakavuga bati ibi biraza gukora kuri Peter Chirimwami reka dutegereze tuze kureba aho bigana bwana Marc Shukrani dufashe tuke kanyabuki ku munsi wejo hiriwe habera imirwano yo ku rwego rwo hejuru ese ubu update zari nizihe ni igiki gishya kiri kuvugwa muri ibi bice ngo bwana ariyo ibintu bikomeje gukomera cyane ku rwego rukomeye cyane kuko imirwano yatangiye ku munsi w'ejo masaha mu gitondo igakomeza mu bice bitandukanye byo muri teritwari ya Nyiragongo ngo ndavuga za Kanyamuki ndavuga za Kanyamahoro ndavuga imisozi yabo za Nyamishwi ndetse no hejuru yo mu kibaya no za Kibumba ibintu byari bikomeje kuba bibi cyane ndetse kandi ndakubwiza ukuri nta nubwo birarangira kuko ahantu intare za Sarangwe ngo zari zimaze iminsi zakira amakuru yuko ari kugenda harungwa aba FDR benshi ndetse n'abazalendo ndetse abaturage bakaba baragiye banarekarama ku rwego rukomeye cyane bavuga bati nimugire mudutabare rero intambara yaho iracyafite ikintu cyitwa igihe kinini cyane kuko no muri iki gitondo amakuru mfite nuko ari kugenda hacamo iminota mikeya amatombo akavuga hashira ibindi agaceceka gutyo ibintu bimeze nabi cyane kandi ngira ngo urabizi ko ibi bice ni ibice biri hafi cyane na n'umujyi wa Goma kuko ni mu birometero bitageze kuri 23.25 gutyo kandi ni ibice biba bishobora kuba byanaturukamo amasasu akaba yanatakara hafi y'umujyi wa Goma cyangwa se mu mujyi wa Goma indani cyangwa se no na hano ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. Ibi rero byazamuye ikintu cyitwa ubwoba bukomeye cyane mu baturage yaba ari abari hano yaba ari n'abari muri ibyo bice bikomeza kuberamo imirwano. Abo bakomeje kugenda habaho ifunga ry'imihanda itandukanye ngira ngo ku munsi w'ejo nari nabikwandikiye mubwira yuko ubu ngubu hari imihanda yaba ari yerekeza za Rucuru umujyi yose yatangiye kongera gufunga mu gihe yari imaze igihe imeze nk'aho iri gukora n'u Rwanda nabyo bitari byisanzuye ndetse imirwano iri kubera hano mu nkengero z'umujyi wa Goma ifite ikintu cyitwa ingaruka zo ku rwego rwo hejuru kandi aricyo. Yego. Yego, Bwana Marc Shukrani dukomeje n'andi makuru twajya iwarikare. Turibuze kugaruka ku bya Kibumba n'ubundi mu makuru yacu. Imirwano ku munsi w'ejo kwa kane yavuzwe hari ku itariki ya 7 Ugushyingo 2024 mu midugudu yitwa Mpeti mu gace ka Warikare hagati ya 23 ndetse n'ingabo za leta. Ibisasu biturika by'intwaro ziremereye byumvikanye muri aka gace nkuko amakuru ashimangiwe na societe civile yo mu iri groupement ya Kisimba bivuga. Ni mu gihe kandi imboni zacu ziri mwabira bice zivuga ko ubuyobozi bwo muri aka gace bwagize icyo bukora ndetse ubwira abaturage ko bagomba guhunga. Watanze amakuru yagize ati hano hari imirwano muri Mpeti wazarendo imaze kugaba igitero kuri M23 urugamba rwakomeye. Ni mu gihe rero agremiraso ya Mpeti ni umupaka uhana imbibi n'umugezi witwa Ruhoro ibumoso uruzi ndetse n'uruzi rwa Mweso. Benshi mu baturage muri aka gace bahungiye mu mujyi wa Pinga na Karembe
kugeza ubu rero biragoye kumenya ndetse no kumva abaturage basubira mwabiri abici kuko bahabutse ndetse bamwe bakomeje gushya ubwoba. Bwana Marsh Korani biravugwa ko kugeza ubu ngubu muri bice bya Mpeti hamaze kuzanwa abazarendo bazanwe baturutse ikisangani kugira ngo baze batange umusada muri ibi bice. Abakaba ari abasirikare bayobowe na Kapiteni Moses Kambare, ndagira ngo tubwire uko bimeze kubirebana n'ibiri kubera hangaye Mpeti birenze kuri ibi ngibi twabashije kumenya. Nariyo ngira ngo wenda ngushushanyirizeho gato ya Mpeti, ngira ngo mvushije ko abaturage bari guhungira mu bice bya Kalembe abandi bagahungira za Pinga. Nubwo ngo Mpeti niyo iri hagati na hagati y'ibyo bice, twongeyeho nk'ibice bya Malema, twongeyeho ibice bya hano za Luo. Ni bice mu by'ukuri nakubwira ko intare zasarambwe zigaruriye, kandi Mpeti ngira ngo ejo bundi nari nanakubwiye yuko bahashyize barangije kuhashyira umuyobozi mushya w'aka gace, ndavuga intare zasarambwe. Yego, ni agace rero mu by'ukuri nakubwira ko gafite ikintu kinini gasobanuye cyane muri uru rugamba, cyane cyane muri iyi Warikare. Imirwano rero ku munsi w'ejo yacaga ibintu, ariko na magingo aya ngaya ntago bavuga ngo byari byahosha, kuko igisirikare cya FARDC ntago kirava ku izuba habe na gatoya hamwe n'inzi wa Zalendo, kuko ngo barashaka kwambura intare zasarambwe ibice byose bigarunye mu gihe gitoya. Gusa sinzi nimba biri bushoboke, kuko intare zasarambwe nazo zifite kwihagararaho ku rwego rukomeye cyane bitewe n'uburakari bakomeje guterwa n'ubugizi bwa nabi bukomeza kugenda bukorwa n'aba bazalendo, aba FDR n'abandi, dore ko hano muri Warikare muri aba FDR bahaba ari benshi cyane. Ubu rero kubamaramo ni akazi gakomeye cyane, sinzi ko ari ibintu biri buze kuborohera rwose. Ariko nicyo nakubwira cyo gusubizwa inyuma mu buryo budasanzwe na M23 yari hano mu misozi ya Rwamusha Kikongo. Rero igitero cya mbere ku ifumbiro cya Kimo Mazisikoco cyari kigabwe hano muri Musha, ndetse biranavugwa ko abasirikare ba Monisco baba bahabone isomo rikomeye cyane ko uwo bahanganye atoroshye kandi afite kuvuga buri kimwe cyose kijyana kuri ubwo butaka bwa Kongo. Ni ukuvuga ngo rero ibintu ubwo bihagaze aho muri akisi ya Sase bakomeje kubindana mu kanya gato, nakiraga amakuru aturuka yitwa Mushati, nakiraga amakuru aturuka yitwa hano kwa Bamagimba no ku Makao hano piyaje Sase na hano mu Kanogo, amakuru ariyo nuko FARDC mu myiteguro idasanzwe yo kuza gukomeza ibitero biremereye cyane ku mutwe wa M23, ndetse no kuza gukora ibishoboka byose bakitambika muri ya mihanda y'igisakara akajyahe bakata kandi z'abasirikare benshi ariko bakigaragaza ku rwego rwo hejuru. Tuve aha ngaha rero so honyine ibintu bikaze mwakomoje ku bintu birimo biraba mu bice bya za Nyagongo, ariko mu musozi wa Nyamishwi ya kabiri n'ubundi muri iri joro ryateye aba FDR bajya kuri bane bahasize ubuzima baguye muri Amushi yari iyoboye n'ubuyita Jimmy Boringo n'ubundi uyu mitwariti wa Ekotangwa no muri Axiom. Yego, reka dukomeze mbere ko n'ubundi turi buze gusubira muri bice bya Warikare tukareba updates zivugwayo. Nubundi turebye ubuhamya buri gutangwa n'abaturage kubirebana n'ibiri kubera muri Kibumba. Aho rero ku mugoroba w'ejo kuwa gatatu hari ku itariki ya gatandatu Gushyingo 2024 agana ku isaha 2 n'igice z'umugoroba habaye imirwano ikaze muri Kibumba muri Nyiragongo. Iri imirwano yatangiye nyuma y'uko ingabo za koalisiyo ya leta ya Kinshasa zirimo FARDC, FDR, urwanyi wa Zalendo, abacanshuro ndetse bivuga ko hari n'abasirikare ba Samidiarasi n'ingabo z'u Burundi bagiranye amakimbirane akomeye bijyanye rero n'amasashe y'ubukode bashyize mu bice bimwe by'akarere ka Nyiragongo. Ni ukuvuga ko n'amashashi bagiye batera yo kubamo imirwano ikaba yarateje urujijo rwinshi, bikaba rero byaragaragayemo ko umuriro wakaga abaturage ba Nyiragongo cyane cyane abari mu nkambi bacumbikiwe bavanwe mu byabo baguweho n'amabombe, bikaba rero byarabateye ubwoba byongeye gutuma bamwe
bahunga bituma abaturage bava mu bizabo aho bari barahungiye benshi barimo abana abagore n'abasaza bahise batangira guhunga barira bamwe ibiruka mu mashyamba ngira ngo amajwi mwayumvisha ubwo twatangiraga n'abana bariraga bahunga ubwo FRDC yaririmo isubiranamo amajwi dutangira mwayumvishe aho rero umwe mu baturage watanze amakuru uyu ni umuturage uri mu bice byegereye Kibumba yagize ati nagahinda kenshi cyane twibwiraga ko bizibura hari agahenge twabonye ariko ibyi barasa ibisasu byasandaye mu rusisiro rwa Kibumba byose byatumye duhuga nari niteze gutaha mu rugo ubu noneho sinzi niba nzasure kuko abasirikare barimo kurwana hagati yabo nyamara twabaturage twari tuzi ko bahuje umugambi wo kurwana ariko twatunguwe nuko bari gusubiranamo undi witwa Goretti Muhimbazi umugore ufite abana batatu nawe yatanze ubuhamya aho yagize ati ibi bintu byongeye kuduhera byongeye kuba byadutesha umutwe turarira ntabwo dusinzira abana banjye bahora n'ubwoba n'ikiniga nkanje nta rugo ntabwo nasubira mu rugo kuko inzu yanjye yasenywe n'imirwano bivuze kuba nta mu rugo mfite muri make tubayeho mu bwoba amabombe yatunataraturika bikanatwibutsa uburyo yaturikirijwe ku nzu yacu iragwa umugabo wanjye hasiga ubuzima ubu nta kindi dufite uretse kuba twarokorwa n'igihugu cyangwa se tugakomeza tugahunga kuko ibintu uburyo bimeze ni bibi cyane abaturage rero baravuga ko inzego za leta za Kinshasa zakagombye gufata icyemezo kigamije kugabanya imvururu ndetse n'amakimbirane hagati y'ingabo kuko rero mu gihe ingabo zicyamiranye kandi zifite misiyo imwe yo kuba zarokora abaturage ibi biteza ikibazo bigahungabanya umutekano aho kuba igisubizo cyiza cyazana amahoro ndetse nituze ngayo nguko rero bwana Marsh Kurani agahinda k'abaturage ni kenshi nyuma yuko FRDC ikomeje kuba yafa ya mbere mu kugabanya umutekano kandi ariyo yakabaye irinda umutekano. Urumva ni ikibazo gikomeye cyane, ikibazo gikomeye cyane kuko ubona yuko igisirikare cya FARDC kirisanze organize urebye ibintu bakomeza kugenda bakora kuko urebye nko kugusubiranamo gukomeye cyane tuba gufite mu by'ukuri ishingiro navuga ko ari hafi ya naryo kuko sanga bari gucira ibintu bidashinga ugasanga mu by'ukuri kandi byose biragira ingaruka ku baturage. Ehe ku ngingo irebana n'abahungu buseho watubwira ko ihagaze itera bono bavuga abahungu abo barakomeza kuba benshi kuko urumva nubwo wenda nta naho guhungira ari kuko n'uyu mujyi wa Goma ubwawo murakomeza mumwumva ibijyanye n'ubugizi bwa nabi ukomeza kugenda buhakorerwa ariko nyine kuko abari bo bantu wenda bavuga ngo hari ibice binini wenda bigiye birimo kurindirwa umutekano igisirikare umubare munini usanga nyine ari abantu bari guhungira kuko nk'ubu ngubu amakuru maze kwakira mu kanya ni uko byibura abagera kuri 46 bamaze kugera hano mu mujyi wa Goma kuva muri ibyo bice byo hejuru byakomeje kugendamo bibamo ibibazo kandi ubwo izo ni inkwakuzi nababashije kubona uburyo kibagera hano mu buryo buboroheye ariko mu mayira aho ngo haracyari benshi cyane. Yego mwana dabu bimeze gute kuba NDC Nduma kugeza ubu ngubu? Kugeza amakinga ya n'ubundi ni bya bikorwa byabo bwa bufatanye bwabo n'ubundi n'igisirikare cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo FARDC baracyakomeje kugaragara mu bitero bigiye bitandukanye by'umwihariko by'aba mu bice bya Zawarikare barimo bagaragara mu bitero mu teritwari ya Rugero bari kugaragara mu bitero muri teritwari ya Masisi ariko muri ino minsi bisa nk'aho FARDC irimo irabakoresha cyane cyane mu buryo bwo guhungabanya umutekano w'abaturage n'amakuru namaze kuba nakira nk'ahitwa Nyange muri teritwari ya Masisi rwose ngo hari bariyeri yabo ngo ntabwo ushobora kubarenga ngo niyo waba ufite ikiro cy'ibigori murakigabana ugatwara igice kimwe nabo bagatwara igice kindi kuko ngo abaturage baho bamaze kwishyiramo neza yuko ngo bagomba gutanga icyacumi kuko iyi mitwe yitwaje n'uwa n'ubundi ufite abayobozi usanga babashumisha ku rwego rwo hejuru ubwo rero rwose aba bagabo baracyakomeje ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'ubundi mu gufatanya kwabo na FARDC biracyakomeje kugenda byongerwamo amaraso mashya. Yego
habari abandi bazarendo bari guturuka mu bindi bice by'umwe ariko atari mu ntara kivu ya majyaruguru ari kuza gufasha baho ngaho abazarendo barahari kuko no muri kivu ya majyepfo hari abazarendo kandi bazarendo baraza bakunze gukoresha imihanda ya hano za Kalehe muri teritwari ya Kalehe niho bakunze guturuka cyane cyane abaza mu Kamuri akse aya Minova bakerekeza mu bitaro bitandukanye muri teritwari ya Masisi abakora minifomo batabanza kuba abaturage kugira ngo bazajye iyo bajya ni ukuvuga ngo ku kijyanye n'abazalendo bo rwose barahari barahari cyane kandi uko baba benshi nako bateze umutekano muke mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko hano ku butabarika ya demokarasi aho kuko ibikorwa byabo ni ubwicanyi ni ubusahuzi kuko ku mirongo y'imbere ku rugamba amasasa yonyine n'amaguru baba bamaze kugabanya ingata n'ubundi bakagusiga uyirwanaho. Yego, reka dukomeze amakuru yacu n'ubundi tujye ku ngingo irebana na diplomasi. Turebere hamwe ibijyanye n'ibiganiro bikomeje kuba aho rero ministre Ndungire yavuze ko abambari ba Mombutu aribo bashutse Kisekedi ngo akorane na FDL ubwo turagaruka n'ubundi turebere hamwe ibivugwa ndetse bijyanye n'ibibera ku mirongo y'imbere y'urugamba by'umwihariko turebere hamwe uko imasisi byifashe mu buryo burambuye turebe no mu bindi bice naho na Zaruturo naho tubabwira ibiri kuhabera. Ni ministre w'ubanyi n'amahanga n'ubutwererane w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yagaragaje ko abahoze mu ngabo za Zaire mu gihe cy'ubutegetsi bwa Mobutu Sese Seko wa Zabanga aribo bagiri inama president Tshisekedi Tshilombo yo gukorana n'umutwe w'iterabwoba FDLR. FDLR ni umutwe washinzwe mu mwaka wa 2000 n'abahoze mu ngabo zatsinzwe za ex-FAR interahamwe n'abanyapolitike bahoze mu butegetsi bwa Juvenal Habyarimana kubaho kwayo igukesha hanini ubufasha maze igihe kinini habwa na leta ya Republika Iharanira Demokarasi ya Congo. Perezida Felix Tshisekedi ubwo yashyaga ku butegetsi muri Mutarama 2019 yagaragaje ko ashaka gukemura ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo binyuze mu bikorwa byo gusenya imitwe yitwaje intwaro irimo nka FDLR byahawe izina rya Zokora. Abayobozi bahoze muri FDLR barimo General Sylvestre Mudacumura, Brigade General Juvenal Musabyimana Alias Africa Jean Michel, Colonel Jean Damascene Habimana Alias Manudi, Colonel Africa Gaspari biciwe muri ibi bikorwa. Perezida Tshisekedi yaje guhinduka nyuma yaho mu gushyingo muri 2021 abahoze mu mutwe witwaje intwaro wa M23 bari barahungiye muri Uganda baguye intwaro bagatangiza urugamba rwo kurwanya ubutegetsi bwe. Aba barwanyi bayobowe na General Sultan Emmanuel Makenga na Bertrand Bisimwa wo ku rwego rwa politiki basobanuye ko bongeye gufata intwaro bitewe n'uko Perezida Tshisekedi yanze kubahiriza isezerano yagiranye nabo ryo kwifatanya nabo mu kugarura umutekano mu burasirazuba bwa Congo. Ministri Olivier Nduhungirehe yasobanuye ko mbere y'uko abarwanyi ba 23 buri imirwano urwanda na Republika ya Demokarasi ya Congo byari bibanye neza biza kwicwa n'inama za Perezida Tshisekedi yahawe mu kwifatanya na FDLR wa mutwe yari yariyemeje kurwanya. Uyu muyobozi yasobanuye ko abaye Perezida Tshisekedi iki gitekerezo biganjemo abahoze mu ngabo zo ku bwa Mobutu bamubwiye ko u Rwanda rufasha umutwe wa 23 nyamara ntaho ruhurira n'ibikorwa byawo. Yagize ati nko mu ntangiriro z'uko kwa mbere 2022 Perezida twari tubanye neza yafashe icyemezo agiriwe inama n'abantu bamwe badashobotse cyane cyane abari mu ngabo za Mobutu cyuko agomba kwifatanya n'umutwe wa FDLR. Nuko rero kunguka nuko ikibazo cyavutse FDLR ntiyafatanyije n'ingabo za FARDC gusa kuko yanifatanyije n'indi mitwe yitwaje intwaro bihuje bakaba rero banahuje ingengabitekerezo yo kwanga Abatutsi yibumbiye mu ihuriro ryiswe wa Zarendo. Leta ya Republika ya Demokarasi ya Kongo yayihaye intwaro imyitozo ya gisirikare n'amafaranga guverinoma y'u Rwanda yagaragaje ko uyu mutwe ari wo wagabye ibitero bya Tieri mu majyaruguru y'igihugu muri Werurwe Gicurasi Kamena 2022 bituma umupaka ku mupaka kirwe ingamba zigamije kurinda umutekano w'igihugu. Ngayo nguko rero bagana Omar Shukrani, reka dukomeze n'ubundi mutubwira n'andi makuru by'umwe ariko irucuru byifashe gute ntiduheruka kumva update zaho ndetse wanatubwiye ko hari ubwicanyi bushobora kuba bwarayi buhabereye uheraho ngaho duhe idonido no kubindi ibiri kwavugwa. Kwa
nubango muri ruturo akomeje kugenda humvikana mu byukuri ibikorwa by'ubugizi bwa nabi cyangwa wenda ibi bice abantu banabizi ibice byinshi cyane byo muri teritwari ya ruturo bifitwe n'intare zacarambuye ku kigero cy'uko ku kigero mu byukuri umuntu yavuga yuko ari hafi ijana ku ijana ariko nanone ubugizi bwa nabi bukomeza kugenda vuba kuko ibyo byose ntabwo igisirikare cya FARDC kiba kibyishimiye habe na gato ndetse n'abaza nendo ntabwo baba babyishimiye ahakomeza kugenda hakorwa ikintu cyitwa udutero shuma twa hato na hato ndetse tukagira ingaruka ku baturage ubu ngubu nka za kiseguru rwose ku munsi w'ejo havugaga umuntu umwe wishwe kandi nabwo n'umuzarendo witwaje intwaro ivugwa ko n'ubundi nta kintu mu by'ukuri yamuzizaga ahubwo ni bya bitero nyine bagaba bya hato na hato bigatuma abo baturage nibo bafataho ingaruka ibitero akenshi na kenshi uba usanga bigamije ubushotoranyi ndetse n'ubujura butandukanye yego ngayo nguko bwana mwana dabu nawe wakomeza utubwira n'andi makuru by'umwihariko kubirebana n'ibindi bice bikomeje guhungabana mu mutekano ndetse n'ibiri kuberamo imirwano Mwana dabu uratwumva? Mwana dabu uratwumva? Ndabumva neza bwana Rio. Ndumva network zikomeje kugorana. Network zikomeje kugorana ariko rwose nagarutse wabumbajije uti ibindi bice kurungu bikomeje guhungabana mu mutekano ndetse bishobora kuba biri kuberamo imirwano ndagira ngo ukomeze duha izindi update. Kuvanga ku kijyanye n'ibindi bice navuga ko bikomeje kugenda bigaragaramo imirwano by'umwihariko bigaragaramo imitero shuma n'ibice bya hano muri teritwari ya Masisi ahitwa za Kagusa M23 yakoze amasuku akomeye cyane ni amasuku navuga ko agamije kwirukana icyitwa FDL kwirukana icyitwa Abazalendo bari barazengereje abaturage hano muri ibice batezaga umutekano muke bibaga bwa bujura bwa bwo gusahura abagera ku munani rero mu masakare twakiraga amakuru atumenyesha ko bamaze kwasiga ubuzima ariko kandi ngo abasukari agikomeje hari hamaze gufatirwa intwaro z'amoko agiye atandukanye n'intwaro zimu za Seujin intwaro zimu za EK47 hari hamaze gufatirwa icyombo kimwe cyo mu bwoko bwa mafura ndetse n'abamategwa babikoranirwa koalisiyo ya FARDC ni mu gihe kandi nanone mu kanya gato gashize tumaze kwakira amakuru mashya by'umwihariko yuko ahantu bita ibutembo hamaze kumenwa igikoresho n'akatari igikoresho hamaze kumenwa amakayitu menshi y'amasasu harimo haramenwa ibikoresho birimo imbunda nshyashya harimo haramenwa ibikoresho byinshi FARDC igomba kuza kwifashisha mu kuza kugaba ibitero by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye muri teritwari ya Rubero ariko kandi nako M23 nayo amakuru yose irimo iragenda iyamenyeka kusanya ndetse ikamenya no kuyibyitwaremo yego abo basirikare bari kuzanwa ndetse n'ibyo bikoresho byo mu makuru mwakiriye biraturuka he ni ukuvuga ngo ibikoresho birimo biraturuka ahitwa Bunia byarangiza bikazanwa hano muri uno mujyi wa Butembo kugira ngo bize kugumya byifashishwa na FARDC ndetse n'abarundi yego tugize n'ubundi amahirwe yo kuvuza ibyaho ngaho i Butembo mu minsi yashize twe twarabonye hari uruziruko rwakusanyijwe ndetse rwagiye rugirwa n'inama z'uko rugomba gukorana n'imyuka navuga ko idaki imyuka wenda yindi byo bihagaze gute muri ibyo bice byagaragaraga ko bari gutegura urubyiruko by'umwihariko barwigisha imyumvire ishingiye kuri gakondo updates ari kugeza ubuzindi n'izi n'ubundi ibi bikorwa navuga ko ari ibikorwa bigikomeje kandi none usibye kuba barimo babigisha ibijyanye n'imyigire ishingiye kuri gakondo aba ntago ari byo byonyine biga ahubwo inshuro nyinshi ahubwo hari igihe babakusanya gutya bikararangira babaye abazalendo ugasanga nibo bari ku mirongo y'imbere ku rugamba ugasanga nibo bafashwe intwaro nibo barimo bararwana bikomeye icyo nakubwira cyo ahangaha situasiyoni ya kaje n'ubundi usanga abangaba bigishwa ibya gakondo nawe ukajya kwikanga
ayo bahubwo bari kuvuga ati maye tumaye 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 tu mu gihe bari ku mirongo y'imbere ku rugaba, kuko icyo nakubwira cyo ntago ari ibijyanye n'umuco w'abagiye kubigisha gusa, ahubwo ni imbunda n'ibirimo kugira ngo batangire kwifashishwa ku mirongo y'imbere ku rugamba. Yego, reka dukomeze amakuru yacu. Tujye n'ubundi ku bijyanye n'ububanyi n'amahanga, aho minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yagize ibyo atangaza. Yavuze ko u Rwanda rwiteguye gusinya amasezerano na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu nyungu z'umutekano warwo. Ibi rero yabigarutseho mu kiganiro yagiranye na BBC Focus on of Africa, aho rero kibandaga ku bibazo by'amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ministri Ambasaderi Olivier Nduhungirehe avuga ko u Rwanda rwagiye rugirana ibiganiro bitandukanye na guverinoma ya Kongo ku kibazo cya FDL rimaze imyaka ikabaka 30 ihungabanye umutekano warwo. Muri iki kiganiro yavuze ko mu bihe bitandukanye Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ubwe yatangaje ko yiteguye gufasha uruziruko rw'abanyarwanda gutera u Rwanda. Perezida Tshisekedi ubwo yamamarizaga Kinshasa ku kibuga cya Njiri Saint-Thérèse yavuze ko igisirikare cya Kongo gifite imbaraga zidasanzwe zo kurasa i Kigali kiri i Goma. Ambasaderi Nduhungirehe yavuze ko icyo gihe Perezida wa Kongo yavuze ko kurasa Kigali akoresheje intwaro zirasa kure, aho yagize ati ibyo twabifashe nk'ikintu gikomeye, niyo mpamvu twafashe ingamba z'ubwirinzi ku mipaka yacu zadufasha guhangana n'ibyo, ariko ntibivuze ko ari ugufasha umutwe uwari wo wose. Ku birebana n'umutwe wa 23 yasobanuye ko ari ikibazo kiganirwaho, agira ati hari abanyekongo b'abatutsi bavangurwa birukanwe ku butaka. Hari amagambo yuzuye urwango yumvikanye neza neza twaravuze ngo guverinoma ya Kongo igomba kuganira n'umutwe wayo mu 23 kugira ngo waboneke igisubizo cyiza cya nyuma, ariko harebwa umuzi w'iki kibazo.